Muri video y'uyu munsi ndi buze kubaganiza ku ndwara yitwa hallux valgus. Hallux bivuga inore nini, valgus bivuga X. Ni indwara izwi cyane kandi ikunda gufata abantu benshi, ikaba ikunda gufata abagore, ikibasira ahanini urebye inore nini. Ni indwara ibabaza cyane ku buryo uyirwaye adashobora kwambara inkweto, adashobora kugenda neza ataribwa. Niyo mpamvu uyu munsi nateguye iki kiganiro kugira ngo nsobanurire bamwe mu baba bafite iyo kibazo cyangwa ku bandi bantu bashobora kuba bafite abagenzi babo, inshuti cyangwa se abavandimwe bafite iki kibazo, kuba bamenye iyi ndwara ifatite n'iki nakora kugira ngo nshobore kuba nayivura. Kandi muri iyi video ndibuze kubereka imyitozo umuntu ashobora gukora kugira ngo ashobore kuba yarinda ko ino yakomeza kujya mu nzira itariyo cyangwa se kuba yagabanya n'ububabare buterwa no kuba iryo no rinini riba ryagoranye. Ni imyitozo yoroshye kandi buri wese ashobora kuba yageraho akoresheje ibintu bike cyane kandi imyitozo ashobora gukora ni muhira. Nitwa Abu Musagara, nkaba ndi physiotherapist, nkaba nkora mu bitaro bya rehabilitation, ni ukuvuga tuvura abantu bagize ibibazo by'imitsi, by'ingingo, ibibazo by'amagufa n'ibindi bibazo byinshi cyane. Ndabaramukije aho muri hose mwe mukurikirana ibiganiro bya Physio Centro mu Rwanda. Nk'uko bisanzwe kuri indwara ya hallux valgus hakunze kuvugwa ibintu byinshi bitandukanye bitera indwara. Hari uvuga ko ari umurage, umwana afite ikirenge nk'icya sekuru, umwana afite ikirenge nk'icya nyirakuru, umwana afite ikirenge nk'icya tante we, umwana afite ikirenge, ugasanga ibirenge byacu uragenda babyitirira abakurambere bacu cyangwa abatubyara. Ukari umurage uvuga ngo niba ufite ikirenge gisa nk'aho kirambuye, ni ikirenge cya kanaka, ni ikirenge cya kanaka. Indi teori ya kabiri akaba ari ukuvuga ngo hallux valgus iterwa n'uko umuntu yambara inkweto zifunze cyane, ku buryo usanga hano inkweto zisa nk'aho zakanze hano imbere. Indi teori ya gatatu hari ukwambara inkweto ziri hejuru cyane nko ku badamu, ku buryo usanga ikirenge gisa nk'aho kihinye. Nabyo biri mu bintu bituma hallux valgus isa. Ariko uyu munsi ndi buze kubibutsa ikintu kimwe. Iyo tugenda ahanini usanga tugendera ku inore nini, ku buryo mu kugenda usanga ku inore nini ahangaha, uzarebe no ku inkweto nyinshi usanga hano imbere ku ino usa nk'aho hasa nk'aho hagiye hashira ku nkweto. Ni gake cyane usanga hano ku inore rito hasa nk'aho hagiye hamungo no kugenda. Tugendesha ahanini urebye ino rinini. Nyuma y'izi teori zose navuze, kuvuga umurage, kwambara inkweto zifunze, kwambara inkweto ziri hejuru cyane nk'abagore bakunda kwambara inkweto ziri hejuru cyane, twebwe abafizioterapisi hari ikindi kintu twibandaho cyane cyane kandi gikunze gufasha, akaba ari imitsi ica hano hasi. Hari imitsi ica hano hasi myinshi cyane, hakaba n'andi mabande menshi aca hano kuko mubireba hano hejuru. Nibuze kuberekana none ni ibihe bice cyangwa ni ibihe byangombwa bica hano biba hano munsi, amagufa, kongeraho imitsi, kongeraho n'izindi bande ziba hano hasi. None ariko hakaba hari ikindi cyangombwa umuntu agomba kwitaho kuri iyi ndwara, akaba ari n'umutsi usa nk'aho ukurura iri gufa ryo hagati, uraza ukagera ahangaha ugakurura iri gufa ukajya ku ruhande, naho ino ry'imbere rigasa nk'aho risatira ino rya kabiri. Uwo mutsi akaba ariwo bita musculus flexor hallucis longus, ukava ahangaha ugasa nk'aho uca hano ku gatsinsino, ugasa nk'aho uza ukamanuka ahangaha ukagera inyuma mu mfundiko. Uyu munsi rero ndi bubereke ibyo umuntu yakora kugira ngo ububabare abugabanye. Nk'uko nabivuze hari imyitozo nashaka kugira ngo mbereke kugira ngo mushobore kuba mwagabanya iki kibazo cya hallux valgus. Umwitozo wa mbere nshaka kubereka, umuntu afite akantu kameze nk'agatabure cyangwa intebe umuntu ashobora kuba yakwicaraho kugira ngo ashobore kuba yagabanya ububabare. Ngiye kubereka uburyo mwabikora. Ni intebe isanzwe, ziriya ntebe twicaraho turimo kurya, umuntu ashobora kuzikoresha kugira ngo ashobore kuba yakora iyi stretching. Dufata pozisiyo nk'iyi, ikirenge tugasa nk'aho tukigeza inyuma, noneho umuntu agasa nk'aho ashaka kugira ngo yicare. Ni ibintu bibabaza cyane iyo umuntu akibikora bwa mbere, ubundi agasa nk'aho azamura akaguru,
n'agatsinsino gasa nkaho ako akazana hano inyuma. Ni ya stretching navuze ya wa mutsi uva hano hejuru ukamanuka ugaca hano ukaza ukajya kuri ryano rinini. Ukabikora nk'amasegonda 30 ukarekeraho ugafata pause. Ni ibintu bibabaza cyane biramutse bikubabaje ugahita ufata pause ukaruhuka. Ndi mwitozo wa kabiri navuze ikintu umuntu akeneye na gikoresho kimeze gutya, ariko ndibuze no kubereka ikindi kintu umuntu ashaka gukoresha igihe ikintu nk'iki ngiki ntacyo mfite. Ariko ndamutse njya muri gym, njya muri ahantu hari fitness, haba hari ibikoresho nk'ibi ngibi umuntu ashaka kubikoresha. Mwibuke ko wa mutsi naberetse uturuka hano ku kirenge ukamanuka ugasa nk'aho uca hano ku gatsinsino ukamanuka kugera hano mu mpfundiko inyuma. Ni muri urwo rwego rongeye kubereka uburyo mushobora kubikora. Umurwayi aricara akagura asa nk'aho akazamuye cyerekeza iruhande, ni nka degre 45 urebye, agasa nk'aho azamura ikibuno hejuru, noneho agasa nk'aho ajya imbere akongera akagaruka buhoro buhoro, imbere akongera akagaruka, akajya imbere kugeza umuntu akongera akagaruka. Nk'uko nabivuze, iyo umuntu atajya muri sale ya gym akagakoresha atagafite imuhira, ashobora gukoresha n'akandi gakoresho, agakoresha umupira wa tennis cyangwa akantu k'agapira gakomeye nk'akangaka. Nk'uko nababwiye, wa mutsi uri hano inyuma, uca hano inyuma ugasa nk'aho ugenda ukagera ahangaha hafi mu mpfundiko. Aka gapira uragafata ugasa nk'aho ugashyira hano hasi, cya kirenge ugasa nk'aho ugishyira na none muri degre 45, noneho ugasa nk'aho wongera ukajya hejuru, ugasa nk'aho umanuka hano ukongera ukazamuka. Nyuma y'imyitozo ibiri maze kubereka, ngiye kubereka n'indi myitozo mushobora kuba mwakora tugira ngo mwongere imbaraga. Ibyo twakoze mbere byari nka ibyo bita mobilisation, ni ukubanza kugira ngo wa mutsi navuze ushobore kuba wagera wasa nk'aho ushyuwe. Ni nko gutegura gusa imyitozo yo gukomeza. Ubu ngubu tugiye mu byo bita kongera imbaraga. Fata ibirenge ukabyegeranya, hano imbere hakegerana n'inyuma ku gatsinsino hagasa nk'aho hegeranye. Amaguru ukagira gukora ishoka byose kugira ngo amavi ntiyegerane. Ni ibintu bikomeye cyane kubikora. Aha ngaha tugerageza gufata aya mano yombi manini tugasa nk'aho tuyegeranya. Nshobora no kubyereka umurwayi bwa mbere nkambwa yegeranya amano, uyafate uyegerane. Ikirenge kigume hasi, noneho nkambwa n'aya mano nayo afate ayegeranye. Murabona ko bidashoboka. Mubigerageze ni muhira murebe ko muza kubishobora. Ni ugufata aya mano yombi ugasa nk'aho aza agahura akongera akagenda, akongera agasa nk'aho ahura akagenda, agasa nk'aho yongera ahure akagenda. Murabona ko umuntu ufite hallux valgus iki kibazo cyo guhuza amano ahangaha kidashoboka. Anga hagati bigera aho ngaho ukumva usa nk'aho ufite ikintu cy'ikinya, ntuzarekeraho, ushobora no gukora massage gatoya ariko ugakomeza ukongera ugasa nk'aho ukomeza kubyiga. Asigaye ukabikora inshuro nyinshi, asigaye ugafata ka pause karuhuka gatoya. Undi mwitozo wa kane nashyira mu bya mbere ki mugereranye nk'umuntu ufite, tuvuge uyu murwayi wanjye afite ikirenge kimeze neza gifite uyu mwanya hagati munsi y'ikirenge, ariko hari abandi usanga bafite ikirenge gisa nk'aho kiryamye hasi cyane, ahubwo ugasanga nta mwanya uhari. Iyi mwitozo ngiye kubereka rero ni wa ngombwa cyane kugira ngo dushobore kuba twabona uyu mwanya uri hano hasi. Icyangombwa dukunda gukora ni ikintu ukora ku ino rinini riranga hasi n'irito riri hano hasi, kandi agatsinsino kakaguma hasi. Noneho ndamwereka kwanza imyitozo, usa nk'aho ukora akantu kameze nka rotation ikirenge kijya ku ruhande kikajya ku ruhande ariko utazamuye cyane hano, usa nk'aho abikora wenyine, asa nk'aho akora rotation y'ikirenge ku
kugira ngo dushobore kuba twabona uyu mwanya urimo hano hasi. Kaba na ari umwitozo ufasha cyane igihe umuntu ashobora kuba afite ikibazo cya hallux valgus. Kabikora kenshi ariko ugakora attention ko hano utajya hejuru. Undi mwitozo wa gatanu umuntu ashobora gukora afite iki kibazo cya hallux valgus ni ugushaka ukuntu imitsi irimo hano hasi umuntu asa nkaho yayikora stretching nayo asa nkaho ayigorora. Kubyitoza byoroshye cyane ni ugufata ikirenge ugasa nkaho ukikurura hano hejuru none ugasanga ikirenge gisa nkaho kizamuka agatsinsino kakaguma hasi ukongera ukazamura ugasa nkaho ukurura. Ibi bintu umuntu akabikora buri gihe nabyo birafasha. Murabona irino yakuruye risa nkaho riguma hanze ariko iringiri rigasa nkaho risa nkaho rifata umurongo waryo risa nkaho ukurura hano hejuru ukongera ukamanura. None kuri iyi myitozo maze kubereka niba hari ikintu yabafasha ni ibintu umuntu agomba gukora buri gihe none ndashaka kugira ngo mbahe umukoro mbahe devoir mushobora gukora imuhira. Ikintu mukeneye ni papier mouchoir ni serviette umuntu akoresha arimo kwiga. Ikintu mukeneye ni uko ari agaserviette kamwe gusa mushobora gufata mukakarambika hano hasi. Noneho ikirenge dushaka gukorera imyitozo akaba ari ikirenge cy'iburyo ni ukuvuga ikirenge cy'ibumoso kijyangaha kigasa nkaho gifata gusa iyi serviette. Noneho umurwayi akagerageza gufata iyi serviette n'amano ye agasa nkaho ayica ntayica ajye ku ruhande agayica asubira inyuma ni ukuvuga ikirenge cy'ibumoso ikirenge cy'iburyo kigafata serviette kigasa nkaho kiyica uduce twinshi cyane. Ntimuzabikorera rimwe gusa ngo muhite murekera kuko ni ibintu bisaba gukora witonze kandi udahubuka kandi niba bidashobotse ukabikomeza rimwe kabiri gatatu igisabishobora ukaba ukora imyitozo y'imitsi iri hano hasi. Murabona ko bitoroshye mugerageze imuhira murebe ko mwabishobora. Mu bihugu byateye imbere cyangwa mu bihugu biri mu nzira y'amajyambere usanga gukuramo inkweto kugenda n'ibirenge niko tubyita twebwe mu Kinyarwanda ukagenda nta nkweto wambaye usanga ari ibintu bigayitse usanga ari bakwita kuri umuntu sinzi w'umukene cyangwa se umuntu sinzi ukuntu nabyita ariko usanga ari ibintu bigayitse cyane. Nyamara ni ibintu twakagombye gukora buri gihe kubera ko kwa kugenda n'inkweto dufite inkweto tujyana mu kazi tujyana muri siporo n'inkweto twambara imuhira kuko usanga nta gihe duha ibirenge byacu byo kugira ngo bigende ahantu hataringaniye. Murebye muri videwo yanjye ibanziriza iy'uyu munsi murasanga hari imyitozo nakoze nanone mvuga ku muntu uribwa ku gatsinsino. Imyitozo iri muri ya video umuntu ashobora nanone kuyikoresha anavura ni hallux valgus. Icyo nabagira inama ni ikintu kutabikora rimwe gusa imyitozo maze kubereka ni ukubikora buri gihe kugira ngo na resulta zizavamo zizahita ziza ako kanya zizatwara nabyo igihe ariko muzabona ko ububabare mufite bugenda bugabanyuka. Niba hari ikibazo mufite mushaka gushaka komantera hano hasi cyangwa mukanyandikira mukambaza nkaba nabasubiza nkaba nkabagira n'izindi nama cyangwa nkabereka n'iyindi myitozo mushobora gukora kugira ngo iki kibazo cya hallux valgus mukigabanye. Murakoze kandi mukomeze mugire ibihe byiza.